su vika aya bari za mukino sore equipe ya PFC ni bizira madan ibaza muyani penalty niba byemera abasore basa neza kumusubiza yatanze niba byemera kumusifuzi iya yatanze arbitra tinio atinio cyane kandi ni afari nakwisubira nacyo wahindura eminota 10 cyane penalty ya APRFC kosa rikorewe mwenye wakabari Bizimana Yannick bakinnyi wa Sunrise ibira mantare kwa peri bakaba yihaye Rwane ka Jean Bosco Hamzamu Jean Paul urabona baro bayisunikiye Nyamurangwa akontrola nabi barayimwaka Prosper akubise umupira n'umuntu nyine umusifuzi nta kintu ari gukora nyine baramaze gusha uburyo bukomeye mu kanya gashize Sunrise eze ekipe nkuru rero iyo utayitsinze urabyishyura niko bigenda baraguhana kabisa reka tureba agiye kwitera mu itaraboneka yagiye Andoni Chanya icyambere mu nguni iburyo vundara z'amatare kamo hiri kamo bamba kabisa kuri Gorogota Stadium musore wa za Gatsibo bamwita Ruboneka Jean Bosco rekura amapasa y'ubwenge bakora ariko si umusore witwa Nibizima Madame niba uko bita bita Bizimana Yannick nta kintu yagombaga gukora amahirwe amuhaye peno ahita avunderezamo pari kimwe cyaraboneka Sunrise ubusa aha ni Gorogota ku kibuga cyabo bashyizemo icya mbere aha ngaha ni Gorogota barambyemo icya mbere ese iragaruka reka turebe cyanyoye cyambere cya APRFC aya